Ariko nk'uwahisemo uriya muntu ngo nabe umukwe mukuru, buriya koko yahaye agaciro ururimi rwacu mu misango, ngo twasanze muri smart, ngo mbese buri kimwe twagishimye, ngo buri kimwe uretse se ngo none tubahereje umugeni. Umugeni se baramuhereza ko bamutanga. Ikinyarwanda kinoze, dukoresha ikinyarwanda kinoze twese. Iyi ni nayo nsanganyamatsiko u Rwanda rwatoranyije mu kwizihiza ku nshuro ya 17 umunsi mpuzamahanga w'ururimi kavukire uzaba tariki 21 Gashyantare uyu mwaka 2020 ku rwego rw'igihugu. Uyu munsi ukazizihirizwa mu karere ka Kirehe mu ntara y'Uburasirazuba. Ku munsi nyirizina, mu rwego rwo guha agaciro indimi ishami z'ikinyarwanda nk'imbaraga z'ururimi kavukire rwacu, abakoresha ururashi ruvugwa mu karere ka Kirehe bazahabwa umwanya bisanzure badusangiza ubukungu ururimi ishami ruhatse. Uyu uzaba ari n'umwanya wo gusabana mu mbyino n'indirimbo gakondo, mu mivugo no mu ikinamico, tunahakura ubutumwa budushishikariza gusigasira ikinyarwanda nk'ingobyi y'umuco n'ubumwe bw'abanyarwanda. Ubu butumwa ni ubwa Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ibinyujije mu Nteko Nyarwanda y'Ururimi n'Umuco.